izina rya Yezu. uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose ati bagomba kujya bigishwa icyerekeye ukwivuriraho ntibabarirwa n'ibyaha mu izina rye. Mu banyabyaha na ruhambere byari byarambereye umutwaro Yesu amaze kuntura arambwira ati genda ubwira abandi ibyiza nagukoreye uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose Yesu ati bagomba kujya bigishwa icyerekeye ukwisubiraho ntibabarirwa n'ibyaha mu izina rye. Mwirinde gucira imanza abantu ahubwo uganye umwisuzume ese abo mushinja ko ari abanyabyaha batazabatanga mu bwami bwo mu ijuru. uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose Yesu ati bagomba kujya bigishwa icyerekeye ukwisubiraho ntibabarirwa n'ibyaha mu izina rye. Izina rya Yezu. Inyigisho ishishikariza kuryamamaza. Gatagara, ukwezi kwa Rozari, umwaka w'2003. Ujye wibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Ibaruwa ya kabiri Pawulo yandikiye Timote, umutwe wa 2, umurongo wa 8. Mubyeyi Bikira Mariya, mwamikazi wa Rozari, mwamikazi w'intumwa, fasha buri wese uzasoma ibi n'uzabyumva wese akanwa ke kazahore kamamaza izina risumba yandi yose, izina rya Yezu, bityo Imana se ahabwe ikuzo muri Roho Mutagatifu. Ibaruwa Pawulo n'umwandikiye Abanyafilipi, umutwe wa 2, umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Kristo niwe bugingo bwanjye. Intangiriro. Mubyeyi Bikira Mariya, mwamikazi wa Rozari, ubuse rwose mubyeyi nkora iki kugira ngo abanyarwanda bashobore kuvuga izina rya Yezu? Mbabazwa nuko iryo zina ritazwi ndetse n'abitwa ko barizi bakarizinzika. Mama wo mu ijuru, ko nawe nzi ko bikubabaje se, tubigenze dute mubyeyi? Ngaho reka dufatanye mama, mubyeyi wa Yezu, tugaragaza agaciro k'iryo zina rya Yezu, tuvuge ko ari ryo rikwiye kwamamazwa, tuvuge uruhare rwawe muri iryo yamamaza Yezu, dutange n'ubuhamya bw'abatabawe n'iryo zina. Kubw'amasengesho yawe hari uri butangira agira ati Yezu. Icyambere, agaciro k'izina rya Yezu. Amagambo tugiye kuvuga si yaha agaciro izina rya Yezu, ahubwo urebye neza wasanga amagambo yacu y'abantu ashobora gutesha iryo zina agaciro. Koko rero iryo zina ryumvikana bwa mbere ku isi ko rigenewe uwo Bikira Mariya yari atwite, ryari risohotse mu kanwa k'umumarayika w'Uhoraho. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 2 umurongo wa 21, Ivanjiri ya Luka umutwe wa 2 umurongo wa 31. Iryo zina rifite umwihariko waryo udasangana ayandi mazina. Nibyo turimo kuvuga, niryo ribiha agaciro. Iryo zina risumba ayandi yose kandi niryo riyiha agaciro. Abanyafilipi 2 umurongo wa 5 kugeza ku wa 11. Dore bike mu byo twarivugaho byerekana ubuhangange n'ubudahangarwa bwabyo. Icyambere,
niryo ryonyine rikiza. Bikaba rero nta wundi twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ariryo turongeramo uburokorwe. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 12. Ushaka kurokorwa wese rero ngiri izina ryo gutabaza, Yezu. Urashaka gukira icyaha, nta wundi uzagukiza usibye Yezu. Urashaka kurokoka urupfu, nta wundi uzakurokora usibye Yezu. Urashaka gukira indwara, nta wundi uzazigukiza usibye Yezu. Urashaka gukingirwa amashitani za roho mbi no kuzimenesha aho zanesheje, nta wundi uzitabaza usibye Yezu. Koko mu izina rya Yezu niho ibitangaza byose bikorerwa. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kibitwereka kenshi. Petero abwira ikiremwa ati, ari zahabu ari na feza ntabyo mfite, ariko icyo mfite ndakiguhaye. Mu izina rya Yezu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende. Nuko amufata ikiganza cy'iburyo aramuhagurutsa. Ibyakozwe n'intumwa 3 umurongo wa 6. Nuko Petero abisobanura, si ukiza ahubwo hakiza izina rya Yezu. Kubera ko twiringiye izina rya Yezu, iryo zina niryo ryakomeje uyu muntu mubona kandi muzi. Ibyakozwe n'intumwa 3 umurongo wa 16. Izina rya Yezu rirakiza koko. Mu izina rya Yezu shitani nta jambo ibi gifite mu bantu. Ku mugani wa Padiri Ibaridi Rugirangoga, shitani ni ikibwa ikangataho Yezu ataravugwa. Ahavuzwe Yezu shitani irahava. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kitwereka Paulo yirukana shitani agira ati, mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo ndagutegetse ngo sohoka muri uwo mukobwa. Ako kanya imuvamwo. Mu izina rya Yezu rero nta bubasha na buke shitani ikidufiteho, ntitukiri abacakara bayo. Izina rya Yezu ryaratubohoye. Ni nayo mpamvu mu izina rya Yezu nta shitani ishobora kwigabiza ubuzima bw'uwemera Yezu koko. Uwo bateza cyangwa uwo batongera roho mbi zikamufata, ukwemera kwe kuba kujegajega. Mu izina rya Yezu abazimu, nyabingi, ibitega n'andi mazina yitirirwa roho mbi ntashobora kutwigabiza bibaho. Izina rya Yezu riradukingiye. Gusa rero ikibabaje nuko usanga iryo zina tutarizi ahari, maze ntitunaryitabaze. Nyamara ntitubwirwa se ko umuntu wese uziyambaza izina rya Nyagasani Yezu azarokorwa, kandi ko umwemera wese atazakorwa n'isoni. Abanyeroma umutwe wa 10 umurongo wa 11 kugeza kwa 13. Ni ngombwa rero gutabaza izina rya Yezu kandi nta gushidikanya. Nta gushidikanya. Hari umutego rero abanyarwanda muri rusange twaguyemo, ariko tugomba kwigobotora mu izina rya Yezu. Ugasanga umuntu aratera hejuru ati, mana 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 mana. Ese uwo muntu mu by'ukuri azi izina ry'uwatabaza? None se azatabarwa nande? Iyo mana asaba avuze ubundi twamenya ari iyihe? Niyo Paulo mutagatifu se yita imana y'isi agira ati, nyamara niba inkuru nziza yacu yabitumvikana, abatayumva naboramo. Nabemera gato imana y'isi yahumye ubwenge. Ibaruwa ya 2 Paulo umwandikiye abanyekoreni umutwe wa 4 umurongo wa 3. Yaba se ari ya mana abanzi b'umusaraba bakorera? Nuko Paulo avuga agira ati, koko rero nabibabwiye kenshi kandi n'ubu ndabivugana amarira, hariho benshi bagenza nk'abanzi b'umusaraba wa Kristo, amaherezo yabo n'ukorama, kuko inda yabo bayigize imana yabo. Abanyafilipi umutwe wa 3 umurongo wa 18 kugeza kwa 19. Yaba se ari Behali Eliya yahinyurije kuri Karumeli, maze akereka Abayisirayeli ko Behali atari imana ahubwo ko Uhoraho ari we mana? Igitabo cya mbere cy'Abami umutwe wa 18 umurongo wa 20 kugeza kwa 40. Yaba se ari imwe mu mana z'Abanyamisiri cyangwa imwe mu z'Abagereki? Yaba se imana yese cyangwa iyirabura mu ndagu z'Abanyarwanda? N'urujijo n'umwijima. Koko rero
gusenga neza ni ugusenga uko Yesu yabitwigishije, kuko niwe wari uzi neza ko yarazanye ivugurura. Igihe abwiye umusamaritanikazi ati mugore nyemera, dore igihe kiregereje nimwe mugisengera Imana Data kuri uyu musozi cyangwa se i Yerusalemu. Igihe kiregereje ndetse ngiki cyageze, maze abasenga by'ukuri bakazasengana Imana Data umutima utaryarya, kuko abayisenga batyo ari Imana Data yikundira. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 4 umurongo wa 21 kugeza kwa umutwe wa 4 umurongo wa 21 n'uwa 23. Ni muri Ivanjiri ya Yohani Yesu yongera kutubwira kenshi ibyerekeranye no gusenga. Byongeye kandi icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye nzagikora, kugira ngo Data aherwe ikuzo muri Mwana. Nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 13 kugeza kwa 14. Ndababwira ukuri koko, nimugira icyo musaba Data mu izina ryanjye azakibaha. Kugeza ubu ntacyo mwigeze musaba mu izina ryanjye. Nimusabe muzahabwa, maze ibyishimo byanyu bisendere. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 16 umurongo wa 23 kugeza kwa 24. Yesu atwigisha gusenga Data mu izina rye. Ngiryo isengesho rinyura umutima wa Data, isengesho rikozwe mu izina rya Yesu. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 15 umurongo wa 16 n'uwa 23 kugeza kwa 28. Koko rero Yesu atwigisha gusenga Imana itari ya ryangombe, itari iy'isi, iy'inda, iy'indagu cyangwa Behari n'izindi. Yesu atwigisha gusenga Imana Data ari nawe se, kandi akabiduhamo urugero, akanabidutoza mu izina rye. Ivanjiri ya Yohani 17 umurongo wa 1 kugeza kwa 26. Ivanjiri ya Luka 10 umurongo wa 21 kugeza kwa 22. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 1 kugeza kwa 16. Twebwe rero aba Yesu tugomba gusenga Data wo mu ijuru mu izina rya Yesu, kuko ibyo yabidusabye. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 16 umurongo wa 24. Igihe twita Imana ko ari Data, nta gushidikanya ko ari Roho wa Yesu wazutse mu bapfuye ubu tuvugiramo. Abanyeroma umutwe wa 8 umurongo wa 15 kugeza kwa 16. Abanyagalati umutwe wa 4 umurongo wa 4 kugeza kwa 6. Abanyeroma umutwe wa 8 umurongo wa 23 kugeza kwa 27. Ubundi kandi mu mitakambire yacu Yesu ubwe atwemerera kwitabaza izina rye. Abazaterana mu izina rye kandi bakamutakambira ntazigera batererana. Matayo 18 umurongo wa 20. Akiri hano ku isi, Nyagasani Yesu yatabaye abamutakiye, amenesha amashitani, amwaza urupfu, akiza indwara z'ingeri zose. Mariko umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 11. N'umutwe wa 1 umurongo wa 40 kugeza kwa 45. Luka umutwe wa 4 umurongo wa 38 kugeza kwa 39. Mariko umutwe wa 10 umurongo wa 43 kugeza kwa 52. Mariko umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza kwa 43. Luka 17 umurongo wa 11 kugeza kwa 19. Nibikwiriye rero gupfa gusenga kandi Yesu yaraduhaye amabwiriza ahamye. Nibikwiye kugendera mu mwijima no mu bujiji kandi urumuri rw'isi Yesu ruhari. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 8 umurongo wa 12. Gupfa gusenga uko byumva nguko nyine kuvuga isengesho ry'ipfabusa. Umuntu nyine akihanukira ati Mana, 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 Amina. Iryo ni isengesho ry'ipfabusa. Ni nko kurasa isasu mu kirere ntacyo urasayo, nta gihari kandi nta n'icyo urebayo. Bimenye neza rero muri Yesu izina rikiza ni irya Yesu. Ujye utakambira Yesu cyangwa utakambira se mu izina rya Yesu, ngiryo isengesho rizera imbuto, ibyishimo bisendereye. Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 11. Yohana umutwe wa 16 umurongo wa 22 kugeza kwa 24. Ubugingo busagambye. Yohana umutwe wa 10 umurongo wa 10. Amahoro asesuye. Yohana umutwe wa 14 umurongo wa 27.
tugaruke gato ku izina Imana abanyarwanda bakunda guhoza ku rurimi no kwitabaza. Icya mbere twavuga ni uko atari ryo zina rikiza. Izina rikiza ni irya Yezu. Niko Imana Data yabishatse kandi nibyo bimuhesha ikuzo. Icya kabiri ni uko ari izina abantu bwabo bishyiriyeho, atari ryaturutse mu ijuru. Ikindi ni uko iryo zina ari izina rusange, atari izina bwite. Kugira ngo Imana ya Aburahamu, Izaki na Yakobo itandukane n'ibyo bigirwamana bindi, Musa yasabye kuvuga izina ryayo, Uhoraho. Iri mu Kamisiri umutwe wa 3 umurongo wa 11 kugeza kwa 15. Iyo Abayisiraheli babaga bemeye Uhoraho, bamamazaga ukwemera kwabo bagira bati, Uhoraho niwe Mana, Uhoraho niwe Mana. Igitabo cya mbere cy'Abami umutwe wa 18 umurongo wa 39. Iyo batakambaga bungikanyaga amagambo nk'aya: Uhoraho, tega amatwi unsubize, wowe Mana yanjye, ukize umugaragu wawe ukwiringiye. Zaburi ya 46 85 mu dukubo umurongo wa 1 kugeza kwa 2. Uhoraho Mana mukiza wanjye, ndagutakambira amanywa nijoro. Zaburi ya 48 87 mu dukubo umurongo wa 2. Naho iyo bahimbarwaga, Abayisiraheli bahanikaga amajwi mu byishimo, nzaririmba iteka impuhwe z'Uhoraho. Zaburi ya 89 mu dukubo umurongo wa 2. Uhoraho Mana y'igihangange, ninde umeze nkawe. Zaburi ya 89 mu dukubo umurongo wa 9. Ni byiza kugusingiza Uhoraho no gucurangira izina ryawe musumba byose. Zaburi ya 92 mu dukubo umurongo wa 2. Uhoraho ni umwami, yisesuyeho ubuhangare. Uhoraho yambaye ububasha, yarabukindikije. Isi yarayishinze, arayikomeza. Zaburi ya 93 umurongo wa 1. Nimuze tuvugirize impundu Uhoraho, turirimba urutare rudukiza, tumuhinguka imbere, tumurata, tumuririmbira ibisingizo, kuko Uhoraho ari Imana y'igihangange. Ni umwami w'igihangange, asumba imana zose. Nimwinjire duhine umugongo, twuname, dutere ivi imbere y'Uhoraho waturemye, kuko ari we Imana yacu, naho twe tukaba imbaga zo mu rwuri rwe, n'ubushyo buragiwe n'ikiganza cye. Zaburi ya 95 mu dukubo umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 7. Mu Isezerano Rishya tubona uburyo Roho Mutagatifu yarahanganye n'amazina y'izindi mana, ndetse akenshi bigakurura impagarara cyangwa imyitwarire idahwitse. Pawulo amaze gukiza ikirema Ilisitiri we na Barinaba, abantu b'Ilisitiri babise Imana bati, imana zisa n'abantu zaje muri twe. Ubwo izo mana zahise zihabwa amazina yari asanzwe azwi y'imana zabo. Pawulo ahabwa irya Zewusi, naho Barinaba irya Herimesi. Ibyakozwe n'intumwa 14 umurongo wa 8 kugeza kwa 18. Naho mu mujyi wa Efezi bamaze koshywa na Demetiriyo, umucuzi w'udushusho tw'ingoro y'Imanakazi Artemisi, Abanyefezi bahagurukanye intumwa, batera impagarara, batera hejuru ko Artemisi yabo ari igihangange. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 19 umurongo wa 21 kugeza kwa 40. Ibi byose rero muri Yesu biratwereka ko gukoresha izina rikwiriye mu isengesho ariko gusenga nyako, kuko uwo ubwira uba uzi izina rye, bityo nawe akakumva. Gutera hejuru rero uvuga ngo Mana ntaho bitaniye no guhagarara mu kivunge cy'abantu maze ukavuga ngo muntu. Ese uwo muntu ninde wamwitaho? Nta rindi zina rikiza rero usibye izina rya Yezu, kuko iyo tumutakambiye aradutabara, kandi twatabaza se mu izina rye akatubera inzira iduhuza na se ari we Data. Bityo ibyo Data aduhaye byose bikitirirwa uwo yeguriye byose. Abanyekolosi umutwe wa 1 umurongo wa 18 kugeza kwa 20. Abanyefezi umutwe wa 1 umurongo wa 10. Luka umutwe wa 10 umurongo wa 22. Bikitirirwa n'uwo yahaye ububasha bwose mu ijuru no ku isi.
Matayo 28 umurongo wa 18, Abanyefezi umutwe wa mbere umurongo wa 20 kugeza ku wa 22. Nibyo ryonyine ryamamazwa. Ni icya kabiri, umuntu wese umaze gukizwa n'izina rya Yesu nta rindi risigara rivugwa ku rurimi rwe mu butumwa akora. Pawulo abitubwira kenshi. Koko rero nta kindi nashatse kwibandaho usibye kubamenyesha Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 2 umurongo wa 2. Kristo wonyine niwe twamamaza, tuburira buri muntu kandi tumwigisha ubwenge bwose, kugira ngo buri wese tumuhindure intungane muri Kristo. Abanyekolosi umutwe wa 1 umurongo wa 28. Si twe twiyamamaza na gato, ahubwo twamamaza nyagasani Yesu Kristo. Ibaruwa ya 2 Pawulo intumwa yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 4 umurongo wa 5. Niyasingizwa Imana yo ifite ububasha bwo kubakomeza bihuje n'inkuru nziza nabashyikirije namamaza Kristo, nkurikije iyobera ryari ryaracecetswe kuva kera kose. Abanyeroma umutwe wa 13 umurongo wa 25. Bityo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera muri Iliriya, nahakwije inkuru nziza ya Kristo. Nirinze ariko kuyamamaza handi usibye aho izina rya Kristo ritazwi. Abanyeroma 15 umurongo wa 19b kugeza kwa 20. Twebweho twamamaza Kristo wabambwe ku musaraba. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 1 umurongo wa 23. Ubutumwa rero bw'umukristo nta bundi usibye kumenyesha isi izina rya Yesu. Nta mugayo, kandi nibwo butumwa Yesu Kristo yahaye abamwemera bose uhereye ku ntumwa ze. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 1 umurongo wa 8. Kuko iryo zina ryonyine niryo Imana Data yasabye ko ryamamazwa n'izindi ndimi zose, kandi rigapfukamirwa n'abo munsi mu ijuru no mu kuzimu. Abanyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 9 kugeza kwa 11. Nuko ibyo bigahesha Imana Data ikuzo, kwamamaza izina ry'uwabambwe ku musaraba. Isi ntibyakira kuko ibyita ibisazi. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 1 umurongo wa 18 n'umurongo wa 22 kugeza kwa 25. Ndetse abamamaza izina rya Yesu, kuko isi itabacecekesha ngo babyemere, ihitamo kubaceka, kubacunaguza, kubaca cyangwa kubaca imitwe. Uko niko abatware b'Abayahudi babigenje igihe bahamagazaga intumwa, bakazibuza kongera kuvuga cyangwa kwigisha mu izina rya Yesu. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 18. Ariko intumwa ntizabyemeye kugeza aho zihamagajwe zigakubitwa ibiboko, ariko zigataha zishimye ko zagize amahirwe yo kugirirwa nabi zizira izina rya Yesu. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 5 umurongo wa 26 kugeza kwa 42. Yesu rero ni izina rigomba kwamamazwa, nta muntu n'umwe ushobora kuburizamwo icyo gikorwa. Na Pawulo atwibwira ko nawe ubwe yatekerezaga ko agomba kurwanya ku buryo bwose izina rya Yesu w'i Nazareti, ariko byaramukomereye ndetse byari ukwishita ku rumambo. Ibyakozwe n'intumwa 26 umurongo wa 4 kugeza kwa 18. Nta kintu rero kibaho ku isi gishobora kubuza inkuru nziza kwamamazwa, kuko ijambo ry'Imana Data ritabohwa. Ibaruwa ya 2 Pawulo intumwa yandikiye Timote umutwe wa 2 umurongo wa 8 kugeza kwa 9. Mu Kristo rero menya ubutumwa bwawe ko ari Yesu. Abo wigisha wibicaza iruhande rw'inzira, ahubwo bayobore mu nzira. Yesu babwira ukuri. Yesu bityo ubahesha ubugingo. Yesu. Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 6 kugeza kwa 14. Mu Kristo menya ko utari intumwa y'Imana nka Muhamedi, ahubwo uri umuhamya wa Yesu. Vuga Yesu, amamaza Yesu igihe n'imburagihe. Niwe jambo tugomba kubwira abandi. Ibaruwa ya 2 Pawulo intumwa yandikiye Timote umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 5. Niwe nkuru nziza ikiza tugomba kwamamaza. Tutayamamaza tukazamwara,
ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye abanyekorenti umutwe wa 9 umurongo wa 16, kuko ariyo mukiro wacu. Abanyeroma umutwe wa mbere umurongo wa 16 kugeza ku wa 17. Icya gatatu, nibyo ryonyine tumenyeramo data kandi tukariherwamo Roho Mutagatifu. Byose nabyeguriwe na data, kandi ntawe uzi mwana uwo ari we keretse data, nta n'uzi data uwo ari we keretse mwana n'uwo mwana ashatse kubihishurira. Luka 10 umurongo wa 22. Nibyo koko, utazi Yezu ntaba azi na se, utazi Yezu Kristo ntaba yari yamenya Imana iyo ariyo, kuko Yezu niwe nzira, ukuri n'ubugingo, kandi ntawe ugera kuri data atamunyuzeho. Niwe nzira rukumbi igana kuri data. Umumenye amenya na se. Yohana 14 umurongo wa 6. Naho umwanze akaba yanze na se. Yohana 15 umurongo wa 23. Ubonye se ababonye, ubonye Yezu ababonye na se. Evangelii ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 9. Kuko Kristo ari we buranganya kuri bw'Imana, kandi ku ruhanga rwe hakaba habengerana ikuzo ryayo. Ibaruwa ya kabiri Pawulo intumwa yandikiye abanyekorenti umutwe wa 4 umurongo wa 4 n'umurongo wa 6. Pawulo mutagatifu nubwo yari afite byinshi yakwiratana bijyanye n'iyobokamana ry'abakurambere be. Abanyafilipi 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6. Abagalati umutwe wa 1 umurongo wa 14. Ntatinya byose kubyita amazirantoki umwanda, ubigereranyije n'ikiza gisumba byose, aricyo kumenya umwami wacu Yezu Kristo. Abafilipi 3 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Ubuzima bwe bwahise mbere yuko asingirwa na Yezu abugereranya n'igihombo, ndetse ugasanga iyo abuvuga abashavujwe nabwo, nubwo bitamubuza kubuheraho ashimira uwabumuvanyemo. Ndashimira cyane Kristo Yezu umwami wacu wampaye imbaraga, kuko yasanze nkwiye kwizerwa maze akantorera kumukorera, njyewe wahoze ndi umuntu utuka Imana ngatoteza abayo nkaba umunyarugomo. Ariko nagiriwe imbabazi kuko ibyo nakoraga nabiterwaga n'ubujiji ntaragira ukwemera. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Timote umutwe wa 2 umurongo wa 12 kugeza ku wa 13. Nyamara kuvaho Yezu ansingiriye ibintu byarahindutse, none ingabire y'umwami wacu yambayemo igisagirane, nsenderezwa ukwemera n'urukundo ruri muri Kristo Yezu. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Timote umutwe wa 2 umurongo wa 14. Iyo nkuru nziza Pawulo abereye intumwa ntiyayimenyeshejwe n'abantu. Mbibamenyeshe rero bavandimwe, iyo nkuru nziza nabigishije si y'umuntu, si n'umuntu nyikesha, kandi si umuntu wayinyigishije, ni Yezu Kristo wayimishuriye. Abagalati umutwe wa 2 umurongo wa 11. Birumvikana rero ko nta uvuka azi inkuru nziza. Yezu niwe ushobora kuyiduhishurira. Nta uvuka azi Yezu, se niwe umuduhishurira ngo tumwamamaze, bityo aherwe ikuzo muri mwana. Abagalati umutwe wa 2 umurongo wa 15. Kandi koko uwatekereza gato yabyiyumvisha, niba Yezu avuga ko ari we nzira rukumbi igana kuri data, utamunyuzemo se yagera ate kuri se? Hari ubwo ushobora kujya ahantu uteretswe inzira ijyayo ngo uyikurikire? Ko Yezu ari irembo rukumbi ry'ijuru, utanyuze muri iryo rembo yakwinjiramo ate? Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 9. Kugera kandi kuri Yezu nta wundi ubitanga usibye se. Mbese nk'uko umuntu arangira inshuti ze aho aherereye kugira ngo zihamusange. Yohani umutwe wa 6 umurongo wa 41 kugeza kwa 47. Niba Pawulo mutagatifu yiyemerera ko yari umutukamana mu gihe yari ataramenya Yezu. Ibaruwa ya mbere yandikiye Timote umutwe wa 2 umurongo wa 13, ndetse akemeza ko n'abahawe kumenyera Imana mu byo yaremye batabishoboye, ahubwo bakishora mu ngeso z'urukozasoni. Abanyeroma umutwe wa 2 umurongo wa 18 kugeza kwa 32.
twebwe abanyarwanda twakwishyira mu kihe gice? Ijambo rya Yezu natwe riratureba. Mbere yo kumenya Yezu, umunyarwanda wese aba atazi Imana ihoraho. Niyo mpamvu buri wese agomba kumva ko inkuru nziza itabije kugerekwa ku byo yari asanzwe azi, ahubwo ibije kumubwira ko ibindi bitamukijije, ko noneho igihe kigeze cyo kwakira Yezu Kristo umutegetsi n'umukiza. Ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 2, umurongo wa 36. Yezu rero ntaza kongera ubugingo kubwo twari dusanganywe, ahubwo aduha ubugingo bushya, ducukubiri n'imibereho ya mbere, maze tukakira ubuzima bushya, dupfira muri we maze tukazukana nawe. Abanyefezi umutwe wa 2, umurongo wa 1 kugeza ku wa 7. Abanyekolosi 2, umurongo wa 11. Abanyekolosi 3, umurongo wa 11. Abagalati 3, umurongo wa 25 kugeza ku wa 28. Koko rero umuntu wese uri muri Kristo yabaye ikiremwa gishya, ibishaje byarayoyotse, none ngaha byose byahindutse bishya. Ibaruwa ya 2 Pawulo umwandikiye Abanyekorenti umutwe wa 5, umurongo wa 17. Kwakira ubwo buzima bushya ni ugupfa, gucika burundu ku bya kera, ukakira ubuzima bushya. Ubwo bugingo tubuhabwa na Roho Mutagatifu utura mu mitima y'abemera Yezu Kristo. Abanyeroma umutwe wa 8, umurongo wa 1 kugeza ku wa 17. Pawulo intumwa atubwira iryo vuka rishya yitangaho urugero, agira ati, koko rero natwe kera twari ibicucu n'intumvira n'ibirara, twari twaratwawe n'irari ry'ibibi bitagira ingano, tukibera mu bugizi bwa nabi n'ishyari, dufite icyangiro kandi natwe ubwacu tuzirana. Ariko igihe higaragaje ubuntu bw'Imana, umukiza wacu n'urukundo ifitiye abantu, yaradukijije, itabitewe n'ibyiza twaba twarakoze, ahubwo ibitewe n'impuhwe igira, idukirisha icyuhagiro dukesha kuvuka bwa kabiri no guhinduka abantu bashya muri Roho Mutagatifu. Kandi uwo Roho yamudusakajemo ku bwa Yezu Kristo umukiza wacu, kugira ngo tube intungane kandi twiringire kuzahabwa umurage w'ubugingo bw'iteka tubikesha ubuntu bwayo. Tito umutwe wa 3, umurongo wa 3 kugeza ku wa 7. Umunyarwanda rero nawe utaravuka muri Roho Mutagatifu, kumubwiza kubw'izina rya Yezu, umunyarwanda rero nawe utaravuka muri Roho Mutagatifu kubw'izina rya Yezu ntakwiriye kwibeshya ngo azi Imana. Koko rero guha Imana amazina si ikimenyetso cy'iyobokamana, kuko n'inyamaswa n'ibimera birayahabwa, ndetse ugasanga bifite amazina atinyitse cyane cyangwa abitse ububasha bwinshi gusumba n'abayahawe niyo Mana yabo. Kwemera si uguha Imana izina, ahubwo ni ukwakira iryayo ikumenyesheje, kandi nawe ukemera ko ikwita izina cyangwa kuyitirirwa. Bibiliya irabivuga. Dore rero itegeko ry'Imana ni uko twakwemera izina ry'umwana wayo Yezu Kristo, kandi tugakunda nk'uko yabidutegetse. Ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa 3, umurongo wa 23. Bageze i Antiyokiya bamenyesha n'abagereki inkuru nziza ya Nyagasani Yezu. Aho niho abigishwa bitiwe mbere na mbere aba Kristo. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 13, umurongo wa 20 n'uwa 26. Nyamara mwebwe mwima umukene icyubahiro cye, mbese abakire si bo babakandamiza? Si bo se babajyana mu nkiko? Si bo se batuka izina rya Kristo mwitiriwe? Yakobo umutwe wa 2, umurongo wa 6 kugeza ku wa 7. Ntabwo bazongera kukwita Aburahamu, ahubwo izina ryawe kuva ubu ribaye Aburahamu, kuko nzakugira sekuru w'imiryango itabarika. Intangiriro umutwe wa 17, umurongo wa 5. Abo ni Simoni ari we yahimbye izina rya Petero, na Yakobo mwene Zebedeyi, na Yohana umuvandimwe we ari bo yahimbye Bowanerigesi, bikavuga bene inkuba. Mariko umutwe wa 3, umurongo wa 16 kugeza ku wa 17. Nibyo rwose
umunyarwanda utarahura na Yezu ntakwiye kwirata ngo azi Imana. Ese kuvuga ijambo Imana niko kuyoboka data se wa Yezu Kristo? Kandi umunyarwanda yavuze ngo Imana akenshi biba bihishemo ubupagani tugomba gutahura mu izina rya Yezu, maze tukabitwikisha umuriro ugurumanira mu mutima wa Yezu. Ivanjiri yari ku mutwe wa 12 umurongo wa 49 kugeza kwa 50. Ingero zibyerekana ni nyinshi. Dore zimwe. Umunyarwanda ufite umwanzi wagerageje kumwica ntamubashe, yita umwana we Iyakaremye, niyitegeka. Uwo bagambaniye bamugerekera ibinyoma akita Mana irarora, niyibizi, sibo Mana, n'ayandi. Ubyaye umwana atifuzaga akamwita ikizanye, ikitegetse, niyigena, ikimpaye, n'ayandi. Umunyarwanda agaca imigani ati Imana ihora ihoze, yirirwa ahandi igataha irwana, n'ibindi. Iyo usesenguye muri Yezu ayo mazina usanga iyo Mana bavuga atari se wa Yezu Kristo nk'uko Yezu yamutumenyesheje. Koko rero Yezu suje gutsemba abanzi bacu, ahubwo nuje kudutoza kubakunda. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza kwa 48. Ntashaka ko dukoresha inkota naho baba bayitubanjije. Matayo umutwe wa 26 umurongo wa 52. Ababarira bikuye ku mutima n'abishi b'umwana we. Ivanjiri ya Luka 23 umurongo wa 34. Mu mvugo zose abanyarwanda bakoresha bavuga Imana ntaho wasanga uburanga bw'umubyeyi nk'uwo w'impuhwe. Niyo mpamvu buri wese agomba gushaka uburyo yamenya Imana data kandi inzira n'imwe, Yezu. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 14 umurongo wa 6. Nta kindi kibanza kindi gishobora guhangwa ngo tucyubakemo ingoma ya data usibye igisanzwe Yezu Kristo. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 3 umurongo wa 11. Turamenye rero ntitukumva umunyarwanda avuze ngo Imana ngo natwe dutere hejuru ngo ni umukristo. Hari ubwo se aba yavuze izina rya Yezu Kristo? Murumva rwose ko tuba tumubeshyeye. Tumwita umumana byaba bifite ishingiro, ariko kumwita umukristo ni ukubeshyera Yezu n'uwo yiremeye. Nk'iyo umuntu avuze ati Mana y'u Rwanda, iyo Mana abahamagaye ni iyihe? Hari n'uwo mperutse kumva avuga ngo ego Mana y'i Kabgayi. Igihe rero cyo kuvuga cyo kuva muri iryo curaburindi kirageze kugira ngo hamamazwe ugomba kwamamazwa, Yezu Kristo, we rumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 1 umurongo wa 9. Umuntu wese uvuze ngo Mana akarekeraho, twari dukwiye kujya tumubaza tuti Imana yihe? Kuko izina rya Yesu mu kuduhuza na se riduhesha na Roho Mutagatifu, rihesha agaciro ibyo tuvuga n'ibyo dukora, kuko tuba tumurikiwe na Roho Mutagatifu. Niyo mpamvu imirimo yose n'amagambo yose y'umukristo bigomba kuzuzwa mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Abanyefeso umutwe wa 5 umurongo wa 20, Abanyekolosi umutwe wa 3 umurongo wa 17. Kuko ibitabereye muri Yezu byose biba ari impfabusa, nta gaciro biba bifite imbere ya data. None se Yezu ntatubwira ko tutari kumwe nawe ntacyo twashobora? Byose rero nibibere muri we no kubwe, ngibyo bihesha data ikuzo. Yohana 15 umurongo wa 5, Abanyefeso umutwe wa 1 umurongo wa 10, Abanyakolosi umutwe wa 1 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Dore amwe mu magambo y'abemera Yezu adushishikariza natwe kujya tuvugira no gukorera byose muri Yezu. Ahubwo haba havugwa gusa Kristo uba byose muri bose. Abanyekolosi 3 umurongo wa 11. Ari ibyo muvuze n'ibyo mukoze byose mujye mubigirira mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Abanyekolosi 3 umurongo wa 17.
witondere umurimo wahawe muri Nyagasani. Abanyekolosi umutwe wa 4 umurongo wa 17. Turumva tuguwe neza ubwo mu gikomeye muri Nyagasani. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa 3 umurongo wa 8. Mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo tubategetse kwirinda umuvandimwe wese w'inyandagazi. Ibaruwa ya kabiri Pawulo n'umwandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa 3 umurongo wa 6. Muri Nyagasani Yezu Kristo nibajye bakora mwituze batungwe n'umugati baruhiye ubwabo. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa 3 umurongo wa 12. Mbigutegekeye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere ya Yezu Kristo wabaye umuhamya uhebuje w'Imana imbere ya Ponsiyo Pilato. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Timote umutwe wa 6 umurongo wa 13. Ni koko abashaka bose kubaho muri Kristo barangwa n'ubuyoboke ntibazabura gutotezwa. Ibaruwa ya kabiri Pawulo n'umwandikiye Timote umutwe wa 3 umurongo wa 12. Ngaho muvandimwe ungira ubwo buntu muri Nyagasani ushimisha umutima wanjye muri Kristo. Filemoni umurongo wa 20. Nuko hamwe nawe iratuzura maze itwicaza mu ijuru muri Kristo Yezu. Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 6. Nimwishimire muri Nyagasani muhore mwishima muri Nyagasani. Abafilipi umutwe wa 3 umurongo wa 1 n'umutwe wa 4 umurongo wa 4. Nimukoranire mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Abanyekoreni umutwe wa 5 umurongo wa 4. Bamaze kubyumva babatizwa mu izina rya Nyagasani Yezu. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 19 umurongo wa 5. Nimwisubireho buri muntu muri mwe abatizwe mu izina rya Yezu Kristo kugira ngo ababarirwe ibyaha bye kandi muhabwe ingabire ya Roho Mutagatifu. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 38. Nta gushidikanya rero ibyiza byose tubirongera mu izina rya Nyagasani kandi hanze yaryo ntacyo dushobora kuronka. Dore na Roho nyir'ingabire atangwa mu izina rya Yezu Kristo kandi agahabwa abamwemera bonyine. Ivanjili ya Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 26, umutwe wa 16 umurongo wa 23. Muri Yezu niho Data atwerekera urukundo. Yohana 15 umurongo wa 13. Ibaruwa ya mbere ya Yohana umutwe wa 4 umurongo wa 9 kugeza kwa 13. Muri Yezu niho turongera amahoro ku buryo ari we mahoro yacu. Yohana 14 umurongo wa 27. Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 14 kugeza kwa 18. Muri Yezu niho tuvukira, tukahakurira, tukahapfira kandi tukahazukira kuko ari we bugingo bwacu. Kristo Yezu niwe kubaho kwacu. Abanyekolosi 3 umurongo wa 1 kugeza kwa 4, Abanyeroma 14 umurongo wa 7 kugeza kwa 9. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa 5 umurongo wa 9 kugeza kwa 10. Abanyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 20 kugeza kwa 21. Abagalati umutwe wa 2 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Kristo Yezu rero izina rye niryo riduha ubugingo kandi rikaburinda umuze w'icyaha n'urupfu. Abanyeroma umutwe wa 8 umurongo wa 1 kugeza kwa 4. Niyo mpamvu abamamaza Yezu ari bo bazima. Abamamaza Yezu nibo abakristo, abandi bose baribeshya. Icya kabiri, abamamaza Yezu nibo abakristo, abandi bose baribeshya. Kuba naramamaje inkuru nziza sibyo byatuma nirata kuko ari umurimo ngombwa nashinzwe. Ndi imbere rero niba ntamamaje inkuru nziza. Ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwandikiye Abanyekoreni umutwe wa 9 umurongo wa 16. Ijambo rikuri bugufi cyane riri mu kanwa kawe. Iryo jambo ni iry'ukwemera twamamaza. Kuko niba wamamarisha umunwa wawe ko Kristo ari Nyagasani kandi ukemera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzarokorwa. Nuko rero umuntu yemera n'umutima we bikamuha ubutungane, yakwamamarisha umunwa bikamuha uburokorwe. Abanyeroma umutwe wa 10 umurongo wa 8 kugeza kwa 10. Muri Yezu rero birumvikana ko abarokorwa nawe ari abamamaza bonyine.
ntibihagije kwemera Yezu Kristo mu mutima. Niba ushaka kurokorwa nawe ugomba kumuvuga mu kanwa kawe. Abatamamaza Yezu bose kababayeho. Ndiyimbire nintamamaza inkuru nziza. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekoreni umutwe wa 9:16. Kwemera Yezu bijyana no kumwamamaza, kandi abo bamwamamaza nibo bonyine bamwemera. Ubwo dushyigikiwe n'ukwemera kw'ibyanditswe bivuga biti naremeye bintera kwamamaza, natwe turemera, ikaba ariyo mpamvu twamamaza. Ibaruwa ya kabiri ya Pawulo n'umwandiki Abanyekoreni umutwe wa 4:13. Ukwemera kubyara ukwamamaza, kandi ukwemera kutabyaye ukwamamaza nako kurapfa. Mu yandi magambo, wa Kristo wese umukristo ni intumwa ye. Iyo yanze kuba intumwa areka cyo no kuba umukristo. Ku munsi wa Pentekosti, Roho Mutagatifu akimara kumanukira ku ntumwa zahise zitangira kwamamaza. Nyamara mbere yuko uwo Roho aza, zari zikingiranye, zishunjamye. Roho Mutagatifu akizimanukiraho zitangira kuvuga, kwamamaza. Roho Mutagatifu nyir'ukuri utuvugiramo ibya Yezu arushaho kudutagatifuza no kutubeshaho iyo twemeye ko atuvugiramo. Kujunjama, ntuvuge boshye ikigirwamana cy'ikibumbano, ni ikimenyetso cy'uko Roho Mutagatifu aba adahari. Niyo mpamvu mbamenyesha ko ntawubwirizwa na Roho w'Imana ngo agira ati Yezu arakaba ikivume, nk'uko ntawavuga ngo Yezu ni Nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekoreni umutwe wa 12 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. Roho Mutagatifu atuye akora umurimo wo kuvuga Yezu. Yohana 16 umurongo wa 13 kugeza ku wa 14. Abatarayoboka Yezu jambo w'Imana baba batwawe n'ibigirwamana bijunjanye, se kibi, se guceceka na se kujunjama aba batuyemwo. Niyo mpamvu batabasha gutobora ngo batangaze izina rya Yezu watwitangiye. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekoreni umutwe wa 12 umurongo wa 2. Niba Roho wa Yezu ahatuye ahatera kumwamamaza, ni ukuvuga ko umuntu wese utamamaza Yezu nta Roho Mutagatifu aba afite. Kandi uwo Roho niwe utugira abana bishingiwe kibyeyi, agatuma dutera hejuru tuti Aba Data. Abanyeroma umutwe wa 8 umurongo wa 15. Uwo Roho niwe uduha itegeko ritanga ubugingo muri Kristo Yezu, maze rikaturokora itegeko ry'icyaha n'urupfu. Maze rikaturokora itegeko ry'icyaha n'urupfu. Abanyeroma umutwe wa 8 umurongo wa 1 kugeza ku wa 2. Abatamamaza Yezu rero itegeko ry'icyaha n'urupfu rirabokama, maze aho kuyoborwa na Roho utanga ubugingo n'amahoro bakayoborwa n'irari rishyira urupfu. Abo Roho yuwazuye Kristo Yezu mu bapfuye abeshaho n'abamamaza Yezu Kristo wapfuye akazuka. Ingabire yo kumenya Kristo tuganizwamo na Roho we Mutagatifu. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekoreni umutwe wa 2 umurongo wa 10 kugeza ku wa 15 ntitana niyo kumumenyesha abandi. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekoreni umutwe wa 1 umurongo wa 5 kugeza ku wa 6, ku buryo nyiri kumenya Kristo asigara ajishwe ku nkeke, ashakisha ukuntu n'abandi bose bamumenya akabakiza. Kristo wonyine niwe twamamaza tuburira buri muntu kandi tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo buri wese tumuhindure intungane muri Kristo. Ngicyo icyo nduhira nkakirwanirira nkoresheje imbaraga zose mpora nterwa nawe. Abanyekolosi umutwe wa 1 umurongo wa 28 kugeza ku wa 29. Icyo mparanira ni uko imitima yabo ihumurizwa, bakibumbira mu rukundo, kandi bakagera ku bumenyi bwuzuye bw'ibanga ry'Imana ari ryo Kristo. Abanyekolosi 2 umurongo wa 2. Abanyekolosi umutwe wa 2 umurongo wa 2. Nka Pawulo Mutagatifu uwamenye Yezu ahora ahagaritswe umutima n'urukundo rwe mu ngorane nyinshi no mu mage, agashaka uko yakwamamaza uwadupfiriye akazukira kudukiza. Ibaruwa ya 2 Pawulo n'umwandiki Abanyekoreni umutwe wa 5 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15. Ibaruwa ya 2 Pawulo n'umwandiki Abanyekoreni umutwe wa 11 umurongo wa 23 kugeza ku wa 29. Nka Yezu umurwanira ishyaka ntatinya kumena amarira ngarizwe n'abacumuye, bakanangira umutima maze ntibisubireho ngo biyake ingeso mbi, ubusambanyi n'ubuhabara.
ivanjiri ya Luka 19:41 kugeza kwa 44. Ibaruwa ya kabiri Pawulo umwandikiye abanyekoreni umutwe wa 12 umurongo wa 21. nka Yezu no kubwe uwamenye Yezu ntatinya no kwitanga wese amena amaraso ye ngakize abandi muri Yezu. Matayo 21 umurongo wa 28. Ibaruwa ya kabiri y'abanyekoreni umutwe wa 12 umurongo wa 15. Abanyafilipi 2 umurongo wa 17. Ibaruwa ya mbere y'Abatesaloniki umutwe wa 2 umurongo wa 8. Nta burenganzira rero na busa dufite bwo kwiyita abakristo niba akanwa kacu katamamaza Yezu igihe n'imburagihe. Ntitugomba kandi kwita abakristo abantu bajunjamye nk'ibigirwamana batajya bavuga izina rya Yezu. Aba Yezu ni abamwamamaza naho abandi bose baba bibeshya. Kumenya rero umukristo biroroshye kuko ni ugutega amatwi ukumva umuntu uvuga wamamaza izina rya Yezu. Ubukristo bwo mu mutima ntibubaho. Nk'uko itara bacanye bakaryubikaho igitebo rizima, ni nako umukristo uretse kwamamaza izina rikiza ari ryo Yezu nawe urupfu rumwivugana. Umukristo utavuga izina rya Yezu aba ameze nka wa munyu washizemo uburyohe ujugunywa hanze ugakandagirwa n'abantu. Kwamamaza Yezu ni ukumurikira isi maze data wo mu ijuru akasingirizwa. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 13 kugeza kwa 16. Ese koko wavuga ute ko uri umuhamya w'umuntu utajya uvuga izina rye? Ngaho rero mwete wo kogeza inkuru nziza Yezu Kristo wapfuye akazuka nubabere nk'umweto mu birenge. Abanyefeso umutwe wa 6 umurongo wa 15. Bityo izina rya Nyagasani Yezu rizakurizwe muri mwe namwe muri we. Ibaruwa ya mbere Pawulo umwandikiye abanyatesaloniki umutwe wa 1 umurongo wa 12.
n'akarengane yaravuze ati ntibizatuhagarika imitima ntibizaba ari byo herezo yaraduhanuye ko tugomba guhora turi maso kugira ngo tutazatungurwa. icya gatatu, kwamamaza izina rya Yesu imburagihe. Muramenye ntimuzimye roho w'Imana. Ibaruwa ya mbere Pawulo yandikiye Abanyatesalonike umutwe wa 5:19. Amamaza ijambo, uryigisha igihe n'imburagihe, wumvisha ingingo, utote, ushishikaze, mu bwihangane butarambirwa, uharanira kujijura. Kuko hazaza igihe abantu batazihanganira inyigisho ziboneye, ahubwo bakurikije irari ryabo n'ubukirigitwa bw'amatwi yabo, bakazikoranyirizaho umukumbi w'abigisha, maze ukuri bakakwima amatwi yabo ngo bahugukire ibitagira shinge. Ibaruwa ya kabiri Pawulo umwandikiye Timote umutwe wa 4:2 kugeza ku wa 4. Turwanisha intwaro z'ubutungane zo mu kuboko kw'iburyo n'ibumoso. Ibaruwa ya kabiri Pawulo umwandikiye Abanyekoreye n'umutwe wa 6:7. Nyagasani Yesu yohereza intumwa ze azibwira ko zigiye nk'abana b'intama mu birura. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 10:3. Intama zizashobora zite gukora ubutumwa zidatamiwe n'ibyo birura bitwugarije? Hagomba ubwenge bw'ijuru. Twoye gukomeza kurushwa ubwenge n'abana b'iyi si mu mibanire yabo. Ivanjiri ya Luka 16:8. Twemera tudashidikanya ko kuvuga izina rya Yesu bitanga ubuzima. Kurivuga no ku muntu uryumvise, kurivuga no ku muntu uryumvise. Ndetse si umuntu wenyine n'icyaremwe cyose. Dukora uko dushoboye Roho Mutagatifu utuvugira mu izina rya Yesu ajya ahora agurumana muri twe. Ntihagire igihe kiduhitaho, ndetse n'imburagihe tuyihate. Twoye gukoresha indyo gusa, n'intwaro zo mu kuboko kw'ibumoso tuzikoreshe. Duteze amatwi Roho Mutagatifu yatubwiriza uburyo bwinshi izina rya Yesu rishobora kwamamazwamo, bityo tukaba maso muri byose, tukiyumanganya ibitotezo, tugashishikarira kurushaho kogeza inkuru nziza, tukarangiza dutyo ubutumwa bwacu. Ibaruwa ya kabiri Pawulo yandikiye Timote umutwe wa 4:5. Muri urwo rwego rero Yesu ashobora kwamamazwa hakoreshejwe amazina y'abantu bita abana babo, ndetse n'abarangije guhabwa amazina n'ababyeyi bashobora kuryongeraho amazina asingiza Yesu, twagereranya n'ikivugo cyabo cyangwa utubyiniriro. Bityo igihe cyose babandikiye, babahamagara, baberekana, bababonye, na Yesu agakurizaho gukurizwa muri bo. Igihe cyose umuntu ufite izina ririmo Yesu ahamagawe na Yesu ahererwa ikuzo. Ni byiza cyane muri Yesu kwitirira Yesu. Uwa Yesu, dusabe Yesu, kubaho ni Yesu, Yesu arahoza, dukuze Yesu, nizeye Yesu, dukunde Yesu, kuzwa Yesu, duhamye Yesu, duhoze Yesu, igana Yesu, muhamya wa Yesu, ntumwa ya Yesu, nshuti ya Yesu. Byose ni ibya Yesu, tumwe na Yesu, singizwa Yesu, Yesu akuzwe. Amazina nk'ayo n'ayandi yamamaza Yesu kandi mu cyayenge. Umuntu rero ukunda Yesu aramwitirira, byanze bikunze byarimba we ubwe akamwitirira mu kabyiniriro ke. Ahandi rishobora kwamamariza Yesu ni mu ndamukanya. Yesu niwe uduhuza n'abandi. Ni byiza rero ko izina rye rishyirwa hagati y'abantu bahuye, ndetse n'indamukanyo cyangwa imvugo ngufi zo gushyikirana n'abantu zari zimenyerewe. Dushobora kuzibatiza mu izina rya Yesu. None se ikidakozwe cyangwa ikitavuzwe mu izina rya Yesu hari agaciro kiba gifite? N'indamukanyo rero zacu nta gushidikanya ko bizataha kurushaho ku mutima w'abo duhuye nituzongeraho izina rya Yesu cyangwa tukabikora mu izina rya Yesu. Ingero:
aho kuvuga ngo mwaramutseho gusa. Twe twemera ko Yezu kuramukana nawe ariko kuramba nyako, tukongeraho tuti mwaramukanye na Yezu, no ku bindi bikabuko muri Yezu, mwiriranwe na Yezu, muramukane na Yezu, Yezu abaherekeze, musigarane na Yezu, mujyane na Yezu, amakuru ki muri Yezu, ni meza muri Yezu, bite muri Yezu, murote Yezu, mugire amahoro ya Kristo. Kristo Yezu akuzwe, Yezu abaho umugisha, Yezu akuzwe, muhingane na Yezu, muvurane na Yezu, mugendane na Yezu, muruhukane na Yezu, murakoze muri Yezu, mu izina rya Yezu ndabaramukije, mwambukane na Yezu, mucuruzanye na Yezu, musangire na Yezu, murabeho muri Yezu, n'ibindi n'ibindi. Kubatiza dutyo izo ndamukanyo byakwamamaza Yezu ku buryo bukomeye. Izo ndamukanyo ntagatifu zagendana no kumva ko nta murimo n'umwe w'abakristu Yezu atahaye umugisha. Muri urwo rwego imirimo yose tugomba kuyikorana nawe kandi tukayikorera muri we, ndetse tukabyifurizanya muri we. Uti ku bwa Yezu ndagira gutya na gutya, mu izina rya Yezu nzaza kubasura, mu izina rya Yezu ndabakiriye, mu izina rya Yezu ndakubabariye, mu izina rya Yezu umbabarire. Byose bikabera muri Yezu. Ufashe ijambo akarifata mu izina rya Yezu, abana bagiye gutashya bakajyana na Yezu kandi bakabikora mu izina rye. Ugiye kwiga akiga yigana na Yezu kandi akigana nawe ngo arusheho kumugana. Abaririmba bakabikorera muri Yezu. Ibyo byose kandi ntibihere mu mutima yabo gusa, no mu kanwa kabo bikavugwa ko umurimo wabo bagiye kuwukora mu izina rya Yezu no kuwukorana nawe. Ibyiza Yezu asezeranya abamwamamaza birenze kuri byo dushobora kwiyumvisha. Niyo mpamvu dukwiye rwose gusizora muri Nyagasani Yezu, maze tukamwamamaza twivuye inyuma ntacyo dushatse kwizigamira. Uwo wese wamamaza Yezu, uwo mwana w'Imana, aramurinda maze Sekibi ntamugireho ububasha. Ibaruwa ya mbere ya Yohana umutwe wa 5:15, uwamamaza Yezu atsinda isi nka Yezu. Ibaruwa ya mbere ya Yohana umutwe wa 5:5, Yohani 16:33, maze agahabwa kwicarana nawe ku ntebe ye y'ubwami. Ibyahishuwe umutwe wa 3:21. Abamamaza Yezu abamara ubwoba n'isoni, maze akabaha imbaraga n'urukundo no kwitsinda. Ibaruwa ya mbere ya Yohana umutwe wa 4:18, ibaruwa ya kabiri Pawulo yamwandikiye Timote umutwe wa 1 umurongo wa 3 kugeza kwa 8, Abanyerome mu mutwe wa 8 umurongo wa 15, Abagalati umutwe wa 4 umurongo wa 4 kugeza kwa 8, Matayo umutwe wa 10 umurongo wa 13 kugeza kwa 40, maze izina ryabo ntirizigere risibangana mu gitabo cy'ubugingo. Uko babaye abishingizi ba Yezu imbere y'abantu, nawe akabishingira imbere ya Se. Ibyahishuwe umutwe wa 3 umurongo wa 5, Matayo umutwe wa 10 umurongo wa 32 kugeza kwa 33, Mariko umutwe wa 8 umurongo wa 38. Abamamaza Yezu abita inshuti ze, kuko Roho nyir'ukuri abahishurira ibanga rye kurushaho ngo baryamamaze bashize amanga kandi batavuguruzwa. Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 15, umutwe wa 16 umurongo wa 12 kugeza kwa 14, ibaruwa ya mbere y'Abanyekorenti n'umutwe wa 2 umurongo wa 6 kugeza kwa 16, Abanyefeso umutwe wa 3 umurongo wa 2 kugeza kwa 5, Abanyekolosi umutwe wa 1 umurongo wa 24 kugeza kwa 25, Abanyeroma umutwe wa 16 umurongo wa 25 kugeza kwa 27. Ariko se kwamamaza izina rya Yezu aho twabishobora tutari kumwe n'uwarimenyeshejwe akarimwita nyuma yo kumutwita kandi akarihamagara inshuro nyinshi kurusha bose? Icya kane, umwanya wa Bikira Mariya mu kwamamaza izina rya Yezu. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yezu. Azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyir'ijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi, azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira.
Ivanjiri ya Luka umutwe wa 1 umurongo wa 29 kugeza kwa 33. Wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwita arasingizwa, mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 1 umurongo wa 42 kugeza kwa 43. Nta gushidikanya Bikira Mariya nyina wa Yezu afite umwanya w'ibanze kandi wa ngombwa mu kwamamaza izina ry'umwana we w'ikinege. Niba kuvuga izina rya Yezu nako mbere na mbere kuryumva bikiza, Bikira Mariya uwo mukiro yawakiriye mbere yacu. We wumvise iryo zina rivuye mu kanwa k'umumarayika w'Uhoraho ubwe rigenewe umukiza wacu. Niba rero kuryamamaza bikiza, ninde se wabirushije Bikira Mariya? Tuzirikane nk'inshuro yasubizaga ababaga bafite amatsiko yo kumenya izina ry'umwana ahetse, yonsa cyangwa se ateruye. Bikira Mariya yasubizanyaga kenshi urukundo n'akanyamuneza ati Yezu. Nk'umwana we w'ikinege, tuzirikane inshuro yamuhamagaranye urukundo nk'umubyeyi we. Muri izo nshuro zose iryo zina rya Yezu ryakomezaga gutaka ubutungane uwo yatagatifuje ataranamutwita. Hari amagambo Bikira Mariya yabwiraga Yezu atazigera asubirwamo n'undi, amagambo ahuza gusa umwana na nyina. Urugero, mwana wanjye Yezu, banguka nguhe ibere. Yezu, mwana mwiza, abo bagutuka bihorera uze witamirire. Maze nyina aramubwira ati, mwana wanjye watugenje ute? Nge na so twagushakanye umutima uhagaze. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 2 umurongo wa 48. Amagambo nk'ayo yuje urukundo Bikira Mariya yabwiraga kenshi umwana we Yezu. Niba se gutega amatwi Yezu bikiza kandi bigatanga imbaraga zo gutangaza ubutumwa. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 6 umurongo wa 28. Ninde wateze amatwi Yezu nka Bikira Mariya? Imvugo ya mbere yasohotse mu kanwa ka Yezu ni nyina wayumvaga. Mu kumwigisha kuvuga yamutegaga amatwi akagarura imvugo ye. Urwo rurimi nyina yamwigishaga nirwo Yezu yamamajemo inkuru nziza. Yohana intumwa agaragaza neza umwanya wa Bikira Mariya mu ivanjiri ye. Ibyo abikora ashyira Bikira Mariya mu ntangiriro y'ubutumwa bwa Yezu i Kana mu Galileya, no mu kubusoza kuri Gologota i Yerusalemu mu Yudeya. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 11, umutwe wa 19 umurongo wa 25 kugeza kwa 27. Aho honyine niho Yohana intumwa atwereka Bikira Mariya. Bikaba byerekana rero ko no mu Bukristo bwacu Bikira Mariya ari utangira muri twe ubutumwa bwo kwamamaza Yezu, akabuduherekezamwo kugeza ku ndunduro, kandi indunduro y'umusaraba. Bikira Mariya ni umwamikazi w'intumwa koko. Na Kiliziya ijya gutangira ubutumwa bwayo bwa mbere, umunsi Roho Mutagatifu ayivura kujunjama maze igatangira kwamamaza Yezu, Bikira Mariya yari ahari. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 1 umurongo wa 12 kugeza ku mutwe wa 2 umurongo wa 13. Buri wese utangiye kuvuga Yezu, Bikira Mariya atangirana nawe kandi ntiyigera amuta. Nta gushidikanya ko intumwa zose za Yezu zari zimufitiye icyubahiro n'urukundo tudashobora kumva usibye ku bwa Roho Mutagatifu. Na n'ubu Bikira Mariya akomeza umurimo we wo kwamamaza izina rya Yezu yifashishije intumwa za Yezu z'uyu munsi. Muri Yezu ntidushobora kwamamaza Yezu niba nta rukundo tumufitiye. Niyo mpamvu mbere yo guha ubutumwa Petero bwo kuragira intama ze, yabanje kumubaza akomeje niba mukunda kurusha abandi. Yohani umutwe wa 21 umurongo wa 15 kugeza kwa 19. Nyamara Yohani Mutagatifu intumwa atubwira ko umuntu wese ukunda Imana umubyeyi akunda n'uwabyawe nayo Yezu. Ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa 5 umurongo wa 1. Ese ntitwahera aha tukavuga ko n'umuntu ukunda umwana agomba gukunda n'uwamubyaye? Wavuga ute ko ukunda Yezu niba wanga cyangwa se udakunda bihagije Bikira Mariya, uwo yemeye ko amubera nyina?
Yesu yemeye ko Bikira Mariya amutwita, aramubyara, aramwoza, aramusukura, aramusiga, aramuhungana, aramugaburira, aramubikira n'ibindi. None se wowe urinde uvuga ngo Yesu n'ibindi, ariko ukavuga amagambo asebya nyina cyangwa ukamusuzugura umuhinyura ngo ni umugore nk'abandi. Ndetse bamwe babigize umwuga cyangwa ubutumwa, bavuye hasi bavuga nabi Bikira Mariya wakikiye umukiza, ariko bakibeshya ko ari uburyo bwo guhesha Yesu ikuzo. Niba rero uwo ukunda ari nawe uba ushobora kwamamaza, abakunda Bikira Mariya nibo ntumwa nyazo za Yesu, kuko nizo zimufitiye urukundo koko. Usibye urwo rukundo twereka Yesu, dukunda Bikira Mariya, ntitugomba kwiyibagiza ko uwo mubyeyi yuje inema, aho ahingutse Roho Mutagatifu akaba hacyura ibisingizo n'ibyishimo, nk'uko byagendekeye urugo rwa Zakariya, Elizabeth na Yohani Batista. Ivanjiri ya Luka umutwe wa mbere umurongo wa 39 kugeza kwa 56. Mu yandi magambo, Bikira Mariya acyura Yesu mu muntu atashyemo, bityo nawe akarushaho kumwamamazanya ibyishimo. Kwamamaza izina rya Yesu tugomba kubikorana na Bikira Mariya, ndetse ubutumwa bwacu tukabumutura ngaba ari we ubukorera muri twe. Tugomba kubwira Bikira Mariya ibyacu byose, maze ubuzima bwacu akabukoresha yamamaza Yesu. Abanyabwenge binjira mu nzu babona umwana na nyina Mariya. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 2 umurongo wa 11. Natwe ntituzigera tubona Yesu utari iruhande rwa nyina. Twibuke ko ni iruhande rw'umusaraba nyina Mariya yarahahagaze, kandi Yesu twamamaza ni uwabambwe ku musaraba. Ibaruwa ya mbere y'Abanyekore n'umutwe wa mbere umurongo wa 23 kugeza kwa 24. Umusaraba wa Yesu wundi tuziratana se kandi tukawamamaza, tuzawukura hehe usibye uwo Bikira Mariya ahagaze iruhande? Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 19 umurongo wa 25. Twirinde gutandukanya abo data yabumbiye hamwe. Mu butumwa nyir'ubutungane, Papa Yohani Paulo wa kabiri yageneye umunsi mpuzamahanga w'iyogezabutumwa ku wa 19 z'ukwa 2023, yerekanye umwanya wa Bikira Mariya muri ubwo butumwa bwa Kiliziya. Papa yongeye gusubiramo ko Kiliziya ariyo ngobyi Mariya ahekamo Yesu, akamwereka amahanga yose ngo amuramye kandi ngo amurangamire. Papa agaragaza ko ubutagatifu n'ubutumwa ari indatana mu muhamagaro w'abatijwe wese. Kwiyemeza kuba umutagatifu kurushaho ntibitana no kwamamaza inkuru nziza y'umukiro. Muri ibyo byose rero, Bikira Mariya tubera urugero n'ikiramiro. Kwamamaza Yesu ni ugusoreza ubutumwa bwacu ku musaraba, nk'uko Yesu urugero rwacu yabigenje. Yohani 15 umurongo wa 13. Nk'uko n'intumwa byazigendekeye. Ndetse na mbere y'uko haza ikigeragezo cy'umusaraba cyadusaba amaraso yacu yose, umusaraba w'ubundi buryo, ububabare bunyuranye, ntiwigera ubura mu butumwa bw'abavuga izina rya Yesu. Ibaruwa ya kabiri y'Abanyekoroni umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 15. Abanyekolosi umutwe wa 1 umurongo wa 24 kugeza kwa 29. Abahebureyo umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugeza kwa 4. Ibaruwa ya kabiri y'Abanyekoroni umutwe wa 12 umurongo wa 6 kugeza kwa 10. Abagalati umutwe wa 3 umurongo wa 14 kugeza kwa 18. None se uwo musaraba uzawuheye kute? Bikira Mariya natakuvungurira kwibanga ryo gushyingura byose mu mutima no kubizirikana. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 2 umurongo wa 19 kugeza kwa 51. Luka umutwe wa 2 umurongo wa 35. Iryo banga ry'umusaraba niryo ribera inshoberamahanga abatisunga Bikira Mariya bose, bityo ubutumwa bwabo ntibwere imbuto nyazo, kuko uwo musaraba ari usoromwaho ubugingo bw'iteka. Ibyahishuwe 12 umurongo wa 11, ibyahishuwe 2 umurongo wa 10, Matayo umutwe wa 24 umurongo wa 13. Na Yosefu mutagatifu abamamaza Yesu ku buryo nyabwo ni abadatandukanya umwana na nyina, bakabatuza mu buzima bwabo, bahunga bakabuhungana,
bahunga bakabahungana, bahunguka bakabahungukana. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa mbere umurongo wa 18 kugeza kwa 25, umutwe wa 12 umurongo wa 13 kugeza kwa 15, n'umurongo wa 19 kugeza kwa 23. Yesu twamamaza ni umwana wa Bikira Mariya, kandi ibyo ntidushobora kubihindura. Na Yesu ntashobora kwisubiraho ngo areke kwitwa umwana wa Bikira Mariya, ndetse ahubwo kubera isano rikomeye kandi ridasibangana Data yashyize hagati ya Yesu na Bikira Mariya, amazina yabo matagatifu arahamagarana. Ahamamajwe rimwe n'irindi rigombe rihabwa umwanya. Aho Mariya yimwe umwanya, na Yesu we ntaba kiwicayemo nk'umutegetsi n'umukiza rukumbi. Nyamara Yesu wabyawe na Bikira Mariya niwe mutegetsi n'umukiza rukumbi. Abamutabaje bakorera ibitangaza. Icya gatanu, ubuhamya ku izina rya Yesu. Mwicishije umugenga w'ubugingo, ariko Imana yamuzuye mu bapfuye, turi abagabo bo kubihamya, kubera ko twiringiye izina rya Yesu. Iryo zina niryo ryakomeje uyu muntu mubona kandi muzi, maze ukwemera gukomoka kuri Yesu kumusubiza ubuzima bwe mu maso yanyu mwese. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 15 kugeza kwa 16. Ubu buhamya dusanga muri Bibiliya burerekana ko izina rya Yesu rikiza. Uwari ikirema kitava hasi yahagurukijwe n'izina rya Yesu. Nawe hari uburema bunyuranye Yesu ashobora kugukiza uramutse wemeye izina rye kandi ukaritabaza uryizeye. Abemera izina rya Yesu bakaritabaza ntibahwema kwerekwa ububasha bwaryo. Hari igitangaza gikomeye Yesu yakoze igihe yahinduraga Sawuli watotezaga kiliziya ye ashaka kuyitsemba, akamuhinduramo Pawulo, intumwa wari witeguye gupfa aho gutatira uwamwitangiye. Ubwo nabwo ni ubuhamya bw'ibitangaza by'izina rya Yesu guhindura umunyabyaha. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 23 umurongo wa 4 kugeza kwa 19. Ubutwari izina rya Yesu ryahaye Pawulo ni ubuhamya bukomeye bw'ububasha bw'iryo zina. Umunsi umwe umuhanuzi Agabo yafashe umukandara wa Pawulo awibohesha amaguru n'amaboko, avuga ati, Roho Mutagatifu aravuze ngo nyiri uyu mukandara uku niko Abayahudi bazamubohera i Yerusalemu, maze bamugabiza abanyamahanga. Abari kumwe na Pawulo bahise bamwinginga ngo yoye kujya i Yerusalemu. Ariko Pawulo arabasubiza ati, ikibateye kurira no kunshengura umutima ni iki? Jye niteguye kubaho byonyine, ahubwo niteguye no gupfira i Yerusalemu mporwa izina rya Nyagasani Yesu. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 21 umurongo wa 8 kugeza kwa 14. Kubera iryo zina rya Yesu Pawulo yiteguye kumena amaraso ye. Nyamara si ibyo gusa, izina rya Yesu ryakoze ibitangaza byinshi muri we. Bari basigaye bafata ibitambaro cyangwa imyenda yakoze ku mubiri we bakabikoza ku barwayi bagakira indwara zabo, na za roho mbi zikabavamo. Ibyakozwe n'intumwa 19 umurongo wa 12. Icyizere Pawulo ashyize muri iryo zina nabwo ni ubuhamya bukomeye. Icyo ntegereje kandi nizeye ntashidikanya ni uko ntazakorwa n'isoni, ahubwo ubu n'iteka ryose nzahesha Kristo ikuzo nta mususu, haba mu bugingo bwanjye haba mu rupfu rwanjye. Abanyafilipi umutwe wa 1 umurongo wa 20. Kubera inkuru nziza yatorewe kubera umuhamya, Pawulo ari mu buroko. Ari mu buroko ariko nta soni afite, yiringiye Yesu. Koko rero nzuwo nemeye kandi sinshidikanya ko ashobora kurinda ibyo yanshinze kugeza kuri wa munsi w'ukuza kwe. Ibaruwa ya 2 Pawulo numwandikiye Timote umutwe wa 1 umurongo wa 12. Wowe ufite ubwoba bw'uko ushobora kuzarekeraho gukorera Yesu, Pawulo mutagatifu aguhaye ubwo buhamya. Yesu se yananirwa ate kurinda ibye? Hari kimurusha imbaraga se? Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 10 umurongo wa 28 kugeza kwa 30. Hari abandi bazi ko amashitani ashobora kubashotora baramutse bayagabijwe n'abantu. Kereka niba mutemera izina rya Yesu,
cyangwa mukaba muryemera ariko mukaryubikaho agatebo ntimurivuge. Naho ubundi havuzwe Yesu Sekibara hava. Tuzi ko umuntu wese wabyawe n'Imana atongera gucumura ukundi, ahubwo umwana w'Imana aramurinda maze Sekibi ntamugireho ububasha. Baruwa ya mbere ya Yohana umutwe wa 5 umurongo wa 18. Kuba ubu duhagaze mu mahoro ya Yesu, Yohana 14 umurongo wa 27. Kandi shitani ihora ishaka kuyatubuza ntibibashe. Baruwa ya mbere ya Petero umutwe wa 5 umurongo wa 8 kugeza ku wa 9. Nabwo ni ubuhamya. Izina rya Yesu ritubera urukingo, shitani ikatugendera kure. Hari n'abantu benshi amashitani yagiye ageramwo, ariko kubera ko babasabira muri Yesu, amaherezo rombi zikomongana mu izina rya Yesu. Hari abakobwa n'abagore bagenda bafite ubwoba ngo bazabafata ku ngufu. Bande? Ninde se urusha Yesu imbaraga? Ninde urusha Yesu imbaraga? Urumva se Yesu atakurinze icyaha, ataba yivuguruje? Wowe wadusezeranije kubana natwe igihe cyose kugeza igihe isi izashirira. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 umurongo wa 20. Uwo bafata ku ngufu wese kugeza ubwo icyaha kirangiza, nuko abatazi Yesu naho babijana cyangwa igihumbi mu izina rya Yesu wabanyura mu myanya y'intoki bagasigara bibaza aho uri giti. Upfa kuba wemera izina rya Yesu kandi ukaritabaza utera hejuru, usibye no gushaka kugufata ku ngufu. Burya umugore cyangwa umukobwa, abagabo cyangwa abasore basaba ngo basambane, nuko abatabasangije Nyagasani Yesu. Niba rero yicarana n'abo bagabo bakavuga ibigambo bya sebusambanyi, yabura ate se kubasambura? Iyo ucecetse izina ry'umucunguzi ubucurwa no gucekwa na se gucibwa. Erega ubundi muri rusange iyo roho wa Yesu agutuyemo, abatuwemo n'urupfu arabanukira bakakugendera kure. Baruwa ya 2 Pawulo nyuma yandikiye Abanyekorenti umutwe wa 2 umurongo wa 14 kugeza ku wa 16. Ubuhamya bwabo izina rya Yesu ryamuruyeho abashakaga kubakorera ibyamfura mbi ni bwinshi cyane. Nkuko mu gihe cy'abacengezi mu karere ka Muhanga hari uwigeze gusanga umukobwa wenyine mu nzu nijoro. Ubwo yamwatse ibyo kurya aramuha, arangije amubwira ko baryamana basambana. Umwana w'umukobwa yateye hejuru ati Yesu na Mariya ni mu ntabare. Ntiyamenye aho uwo mucengezi anyuze. Ubwo uwo mucengezi ntiyanyuzwe, yongeye kwinjira mu rundi rugo rubamo umwana w'umukobwa nawe uba wenyine. Nuko ho ntiyatinzamo, ahita yiyambura imyenda ye yose ntacyo yiriwe avuga. Umwana w'umukobwa nawe ntiyatinzamo kubera ko yari yizeye ko mu izina rya Yesu nta cyaha gishobora gukorwa. Yatakambye inshuro 3 agira ati Nyagasani Yesu, ibigiye kuba bibe mu izina ryawe. Yabaye akirangiza inshuro ya 3 umucengezi yarangije gutwarwa n'ibitotsi. Burinda bucya nta cyaha kihabaye. Umucengezi ataha yimyiza imoso. Izina rya Yesu rero rifite ububasha bwo kudukiza Sekibi y'amoko yose no kuyidukingira. Ese wari uzi ko uri mu bubasha bwa shitani uko bwakabaye adashobora kuvuga izina rya Yesu? Ubuhamya nabwo bubyerekana ni bwinshi. Hari umuntu basabiraga nawe agerageza gusenga, nuko baramwinginga cyane bati vuga Yesu. Bati wowe vuga ngo Yesu. Uko bamubwiye ngo Yesu, we akavuga abakwena asa n'ubamwaza ng'Imana. Burya rero ku bantu bose bataravugurura imvugo ngo bumve ubuhangange bw'izina risumba yandi yose, abo bose usanga imvugo yabo ari ikimanamana kitambukira.
ari ikimanamana kitambukira. Burya muri bo shitani ziba zihwetse. Koko rero abavuga Yezu nibo roho mbi zivamo, naho abavuga andi mazina roho mbi zibaruhukiramwo. Ahatuwe n'izina rya Yezu niho honyine roho mbi zihunga. Yezu yirukana roho mbi kandi akazibuza kugaruka. Mariko umutwe wa 9 umurongo wa 25, Luka 11 umurongo wa 24 kugeza kwa 26. Ngaho rero menesha roho mbi muri wowe no mu bandi, wamamaza izina rya Yezu. Hari n'imvugo zimwe na zimwe zikoreshwa kenshi mu buzima bw'abantu Sekibi yihishemwo. Izo mvugo nizo usanga zarahaye urubuga izina Imana, ndetse rimwe na rimwe ukabura aho uhera uzibatiza mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Urugero, gushimira Imana, gusingiza Imana, kwitaba Imana, kwiha Imana n'ibindi n'ibindi. Nk'uko kera mu mihango mitagatifu hari aho padiri yavugaga ngo nimuhorane Imana, none hakaba havugwa ngo Nyagasani Yezu nabane namwe. Mu izina rya Yezu dukwiye kumenesha shitani iri muri ziriya mvugo. Ese tuvuze iyo Mana tugiye gusingiza iyo ariyo, hari icyo byadutwara? Ubuhamya aho umuntu yatanga nuko ku muntu wacengewe n'izina rya Yezu, imvugo nka ziriya ziba zimeze nko gutura mu nzu idasakaye mu gihe cy'itumba. Indi Sekibi yo kumenesha mu izina rya Yezu ni yateye mu makorari, apfa kuririmba indirimbo atitaye ku butumwa burimo. By'umwihariko mu gihe cyo guhazwa, gushengera no gushimira Yezu uri mu Ukaristiya, nta yindi ndirimbo ikwiye kuhahinguka uretse itubwira ibya Yezu cyangwa se ikatugezaho amagambo ya Yezu ubwayo. Nyamara indirimbo zo mu gitabo cy'umukristo ziteguye gutyo, ariko benshi babirengaho bagapfa kwiririmbira ibyo babonye ngo ni indirimbo zigezweho ngo zishyushye imbaga. Ubuhamya natanga hano nuko iyo baririmba indirimbo ivuga ibya Yezu cyangwa irimo izina rye, numva buri gihe umutima wanjye ugurumana ibyishimo. Cya gatandatu, umwanzuro. Nk'uko Mutagatifu Antoni Maria Clare yabivuze, iyo umuntu adafite ikibatsi, ishyaka, biba ari ikimenyetso cy'uko urukundo rwazimye muri we. Ikiduhibikanya rero nta kindi ni urukundo rwa Kristo, tugira ngo rukomeze rugurumane muri Kiliziya ye ntagatifu. Birababaje kubona abantu kubona benshi batazi izina ry'umukiza wabo Yezu kandi barabatijwe bagakomezwa. Birababaje kubona benshi batitabaza izina rishobora ryonyine rukumbi kubakiza icyaha n'urupfu, Yezu. None se koko twemere izina rya Yezu rireke kuvugwa? Turemeye pe urukundo rwa Yezu ruhororombe mu mitima yabo yitangiye akabatikurirwa icumu? Oya, twikwemera ko izina rifite agaciro nk'irya Yezu ricecekwa. Wenda bose bazariceceke, ariko jye nzasigara ryamamaza. Twikwemera kuvangira izina risumba ayandi ngo duteshe abandi igihe tubabwira amagambo adakiza. Twamamaza izina ry'umukiro Yezu. Niba ariko turetse kuvuga Yezu, tuzikure mu mubare w'abamukurikiye bamukunze, abakristo. Kuko abamamaza Yezu nibo nshuti ze, abo nibo bonyine abakristo b'abakristo. Bikira Mariya yarahari ngo aduherekeze muri ubwo butumwa. Ntacyo tubuze ngo tumwaze Sekibi tumwamamaza, twamamaza izina rya Yezu. Ntacyo tubuze ngo tumwaze Sekibi twamamaza izina rya Yezu. Iby'izina rya Yezu ryakoze biragaragara, kandi natwe nitwemera kurivuga kenshi gashoboka. Ntituzatinda gutangazwa n'ubwiza, ubwema n'ubwenge iryo zina rizatugaragariza. Nka Pawulo, kuri jye abavuga Yezu baryarya cyangwa se babikura ku mutima, icyo mfa nuko Kristo Yezu yamamazwa.
gusa nizera ko ububasha bw'izina rya Yezu buzahindura ubuzima bw'umuntu wese uziyemeza kwamamaza iryo zina. Abanyeroma umutwe wa 10 umurongo wa 9 kugeza ku wa 10, Abanyafilipi umutwe wa 1 umurongo wa 18. Bikira Mariya umwamikazi wa Rozari nahore yamamarisha Yezu umunwa wacu. Gatagara kwa 27 kugeza kwa 28 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2003. Padiri Yeremiya Habyarimana.
Unibigira Maria, ukibana yabishatse, ikabikugikana isoko, gushimirwa, tumushimire aho yarazwe. Gushimirwa, tumushimire aho yarazwe. Gushimirwa, tumushimire aho yarazwe.